Dutema akavibe twumve ibyo ari byo. Dusoze, ni dusoze, niyoramu, niyotamu, oya ni Mariko endakana mama mvandagaske. Umva? Umuntu abagiye hano imbere ya kamera kugira ngo bamuvuge. Gukora mu abasitari kuko mukora n'abapfumu. Se bitwaye iki? No mu kibuga basigaye Nabo batangiye bajyamo. kubyemera kuko mukora n'abapfumu koko bya nyabyo. Ahubwo we nudakorana nabo nta views uzabona. Nazo baraziraguriza se? Nazo baraziragurizanya. Muri mama wa papa. Umva, kuva hasi kugera ku giciro mfite hose. Ariko ngo nyine ngo Uhita umwacesi gusa niba ushatse bavuga umuswero uri n'inyatura uti leta y'ubwo uti kanya kudutera hano. Rero inshuti bakunzi ba Big Shot TV Rwanda, nizere ko meze fresh aho muri hose mukaba mudukurikiye gatanu kuri gatanu. Amajyepfo, amajyaruguru, y'Iburasirazuba ndetse n'Uburengera bwaryo, nizere ko mumeze fresh sana. Muri diaspora zigiye zitandukanye, Australia, Canada, Russia, Europe ndetse n'ahandi hose turabasuhuje cyane. Shiramo kandi subscribe kuri YouTube channel yacu utarayikana ngire muri icyo gihe nawe wagera mtoto wa Afrika. Uyu munsi rero nk'ubusanzwe tuzana abasitari bagiye batandukanye, tugiye kuganira na mama wa Pampe tumenye wagwan ibintu bigiye bitandukanye, tumenye ibyo ari byo. Mama wa Pampe, Uri mutoto wa Afurika. Mtoto wa Afrika. Uri umusore wa Afurika buriya. None twakwihakana iwacu, twari dutwikira iwacu reka no muri rwavuye. Nanjye ndabona ko numva ijwi ryabaye nk'iryantuze. Ryabaye nk'iryanyu. Baneje kutavuga se mwana. Ryabaye nk'iryanyu. Akamaye suhuza pape. Baje gusuhuza abantu cyane badukurikiye kuri Destination TV. Ngo ni Destination TV, ngo na picture ibise nabibara. Nyirabyo yakomeje kubyivugira cyane. Ni Ariko Destination TV Destination TV na Big Show TV. Ah, Big Show TV twagiye. Mo wakina. Pampe nyine yahageze. Cyane nawe nahageze rwose kugira ngo n'umugabo mukangure, ndumva yita ngo ni umwana, ngo ni umusore wa Afurika. Yego. Nshaka gukura mu busore kano kanya. Ngaho. Kanya se kandi ryaje muri Ukava mu busore ugahita ujya mu bagabo. Ngaho. Kandi n'ababirimo bavuga ngo ni isereri, nta kintu nta birenze ari isereri. Reka reka, ntabwo ari sereri. Uzi kuba umuntu w'umugabo Yego. ukaba muri Kandi ngo bameze bajya babakure. bameze Ngo bari kuba hanze. baba baririmbye nabi buriya. Ibintu byaracitse. Uramura. Buriya baba baririmbye nabi bagahita babakoza nk'iminyafu. Rero rero si ngombwa ko twemeranya neza ko nk'uko ari sawa byakumvira mu senateri iryo sawa. Nk'umugore wa Deo. Yaje kamera kumva ko ntabwo buzuye ukajya mu busiribateri, ndakuramya amabere. Ni mavere, ni Ukajya mu sawa. busiribateri ugatangira mu myaka 20, 30 uri umusiribateri, itara ry'aba ni icyaha ngo ukuntu kiba gikiwe. Ese ari kurya icyaha no kugita amagotsi ni bibi? Kugita amaguru ni byiza. Ibyo byiza ariko biragoye kandi ikindi ni ibisazi. Ariko Amafaranga bigoye. yarabuze, ibintu ni isereri n'icyano ku mihanda, urumva ni hatari. Ubundi gushyira umugore mu rugo bigoye. Bigoye ku mafaranga. Ushaka gushyira umugore mu rugo, sibyo? Erega n'ubundi umugore aba ari mukuru, aba ari mukuru, ntabwo aba ari umwana, nawe ubwawe akakurera. Ni ukuri akakurera ugakura. Aho kugiye maze wakinga amavuta n'ibiki n'amasaro n'ibiki byose. Aho ashobora no kugushyira mu rugo byose akabiguha, kandi ubu umugabo w'umugabo wiwe byose akajya n'umwenda akawukugurira. Ubu wowe washingira umukobwa wawe umusozi udafite amafaranga? Urayashaka. Wamushingira ntacyo ukamubwira Rero kugenda nagushyira mu rugo buri kintu cyose nkakikuzanira tukaryama gusa, ariko kenshi i Kigali abagore baho niko babaho. Twebwe turaryama, twiyishyurira inzu, tukiyambika. Byose. Ariko kwirongora ntitubibasha. Ubwo rero niyo mpamvu kaba kaburamo. Abagore benshi batunze abagabo rwose. Ariko ni hakeya, ni ibintu bidakunda kuboneka ubundi. Hakeya se ko ndi umugore benshi tuganira, we ntabwo urabimenya, uracyari Abenshi murahuza bakubwira ati ndabyipepera. Byose. Ewana. Kuva ku nkweto kugera ku musatsi kugera byose, bagahora ku buriri gusa. Ahasigaye N'inzu ukayishyura. Wow. Waza bisigaye byoroshye koko. Oya, biroroshye, ntibizagutera ubwoba kuba utijyana hasi. Uri wa wundi mu gisaza kweli. Ariko ubu uri masaza gute mwana? Hanyuma tugarutse gato kuri life yawe, ntabwo muri iyi minsi uri kugaragara cyane, bimeze bite mu minsi? Sha, ndi gukora rwose, nta Ariko nubwo ntabwo ari nka mbere. Oya, ni nta kintu nashinza abankurikirana, nta n'icyo nashinza Imana, ndi gukora. Uri mu kazi still? Ndi mu kazi kose. Hari mu buzima busanzwe wari umeze neza? Ubuzima busanzwe ndaho nyine bw'iki gihe, ariko icupa ndaribona, inkweto ukazibona ko Nta bintu by'icyaka birajya? Nta byaka birantera. Ubwo rero urumva ko Kandi koko ndabona wagira ngo koko nta bintu by'icyaka birajya. Urabona n'ukuntu agashati mba nagafunze fresh. Wagafunzemo koko. Uri kubibona nateyemo n'agasaha kanjye. Ibintu ni ruzungu. Si ubwo waza umbwira iki mwana? Isaha rwose ntacyo shomediya, nta kintu bitakoze. Ariko ngo usigaye nawe waramugize. Njyewe se sha mukunda kubaza. Ngo washatse umugabo, ayo makuru maze iminsi yumva. Mukunda kubaza. Ibyo bintu ngo Mbere nari nifitiye isaza inteko inkumi, umusaza ndayikatira. Ubwo se nagushoboraga hari umusaza? Eeeeh, ukubita inguma agasimbuka akigira nkara hirya, Ntabwo ugasigara ubyibaza. Uko waya kujya ubazengereza nayo kutoroshye. Kayaka ni igicumba, reka ni igicumba, kumukubita ishoti biroroshye. Numvaga avuga ngo, numvise avuga ngo nta n'ibyo yashobora. Ninde se? Ngo nta n'ibyo yashobora. Ashobora no kuba atabishoboye. Si umuntu udafite umugore akaba atafite, ariko arivugira ati: "Njyewe mba nifitiye ibiraya." Ati: "Mwirira ibyana aho ngaho imihanda." Akabishobora se? Kandi uwo mukobwa yaravuze ati: "Njyewe ndabizi neza ko ntabyo yashoboye." Kandi naramwemerera no kuzamura umukobwa wanjye. Reka uzamumushingira. Nashaka azajya asura mu nzu anuke nk'ururanga, ariko ahari yitwa ko afite umugore. Aho nta kibazo. Ibyo tuba dushaka. Nyine nari ngwajije gatoya, umaze iminsi wumva ngo umugabo umeze gute? Ntabwo turabana. Ntabwo muri abana, muracyari ababyanzi? Turacyabyigaho, ndimo nibaza uburyo nzamurera. Kandi ibyo byiza uzamurera wowe se? Nzamurerana n'abandi bana. Ni wowe uzamurera cyangwa ni Yewe, uzamurera? abagabo b'i Kigali nitwe tubarera. Uzamutunga Kandi cyangwa baba azagutunga? simbatutse, ariko ashobora no kuza nta kintu ahagaze. Nta kintu ahagaze. Nta kintu Bikavamo. ahagaze. Numva ko nta biceri Ahagaze bitajya bivamo. ibyangwe byonyine. Ngo nta biceri ntibivamo, buri wese aza nta kintu ahagaze. Nta mafaranga, nta cyabaye. Ntabwo Ndabizi. bivamo. Nta madora, nta mafu. Reka reka. Nta kiba cyabaye. Nta make. Nta mafura, nta madora. Reka reka. Nta kiba cyabaye. Nta madora, nta Nta mapa. mafura, nta madora, nta cyakora. Cyakoze. Ariko ni uguheza ukavuga uti: "None reka nyereze, n'ubundi tujye twiryamira." N'ubundi byose ni Ibi abantu. byose babyita yari yari. Ibintu byose byarya no bamwe baravuga ati turakimara. Ukavuga uti- Kigahomba, ugasanga ngo abakobwa hanze aha ngo bagumye babikomeje kugenda bataraza neza. Abakobwa babigize intambara ngo batinze, ngo abasore ngo bafite amafaranga ngiki, ugasanga barinze bataraza. Kurera umukobwa biravuna. Nk'umubyeyi areba umukobwa ukamurera ukimubyara, ukamurera umutwite, ukamurera ajya kwiga, ukamurera apfundura amabere, umutipe ukabona abo bantu nsarangonje kugutera inda. Baje kumutama igihinja. Ariko umukobwa ari nk'umukobwa bibayeho, wabigenza ute? Wakora iki? Nakora iki? Babimukoze se? Babimukoze, bamutayemo. Ni ukubwira uwamutayemo nimukomezanye. Ko bamuteye ibyago. Nimukomezanye. Umugani wawe ukaba ngo bamutayemo ibyago. Amatabe byangwe ndagutera ibyo. Kandi gusa no Hamwe kureba. Namuteye ibyo. Ngo bamuteye iki? Ngo bamuteye iki? Yamuteye ibya. Ibya. Ntabwo uzi kubivuga. Bya bintu se kandi? Ntabwo uzi Ariya kubivuga. ndirimbo ni iyahe? Iyo ndirimbo ngo yamuteye? Ziriya njye ngire kuyivuga. Ngo yamuteye? Ibyangwe. Oh yes, inshuti bakunze badukurikirana kuri Destination TV na Big Show TV Rwanda, mubwire ngo ibintu ni fire, ni moto. Twaza kugenda mu mapambe, turacyaganira n'abana ukuntu bigiye bitandukanye. Tumenye bimeze bite, ariko ntajya asaza. Ngo uri wa wundi niko nyine. Oya, ntabwo saza njyewe, ariko Ibanga bamwe ni iri. basaza ibanga se. Ibanga ni irihe, ko bamwe baraza ngo bagasaza, ngo bikagenda gute, ngo ntibagitwika? Wowe ibanga ni irihe? Ibanga ni yego. Cyangwa ubutumwa kuri ibi. Ibanga ni yego, bapfumuze ubundi wababura. Ujya ubona tuba turi kumwe. Umupfumu ngenda mufite no kumuhaka. Nawe se niko bimeze? Byadanje, ndamufite ubwo bwiza umpindura mushyashya buri mwanya. Buri munsi. Gusa mama wawe yamenya kwambara ishati akayizinga gutya. Ariko muri iyi minsi mumeze neza. Wowe uvuga ngo nameze neza kandi uri kundi Noneho ameze neza. birenzeho, mumeze neza birenzeho, ahantu ufite kontara ni kwande hari? Ibice byose. Ahantu ngo bagutahitse akantu k'agakontara, ngo imifungo kwiga ari myinshi cyane. Imifungo iba ihari wa kintu. Karahari se cyangwa ni Kontara se? Nta kontara ndasinya, ariko ibyo dukora mba numva bihagije. Wumva bihagije, ntacyo n'ubundi umufungo uraboneka. Nakoze Ibintu kontara bikagenda ndi neza. gusezerana n'umugabo aranyanga, nongeye nkorane kontara na kamera. Kuri ibyo bintu nazayivamo arasinya we. Ubu najyamo arasinya buri gihe, izo ntoki nazibara cyangwa uwo mutwe. Noneho umugabo mwananira ngo uwo nguwo mwaratandukanye? Yarankubise. Mwarasinyanye biranga? Ndasinyasinyira ubusa. Ubu rero wazimanitse ariko. Icaka byahatari. Ririya somo byabuze byo kwandika icyapa bisigaye biri hanze ngo ngewe tutagiye mu murenge ntabwo bikunda. Reka. Ibyo Reka. bintu byumva gute? Ubundi nukunda umuntu mujye mwigendera, ajya kurugamba bagiye ku masimbi simbagumuye. Gusa wowe ni uko ubyumva nyine. Kuko ubushobozi waba ufite, njye niko mbyumva, iramutse nagukunze twavuga ati twitigitire mwana. Kandi nyamara umukobwa wabwibwira ngo ngewe ngo nkeneye ngo bahagere mbimenye, ngo bame n'inkwano n'iki ngo Inkwano iki se. Kandi uri kuvuga ngo bajye bigera nta kibazo, kandi umukobwa wawe wabwibwira. Umukobwa wanjye se ntiwatinyuka kumugikiza? Ndetse bakubwira ngo Reka, bazajya reka, icyapa hariya. Nawe nyina. Nawe yakutaho n'uwagira. Ntabwo wamugigiza gutya nawe Eh. wapi wapi. Bya bindi. Ukunda kuririmba. Urabona ko umushyira mu hano, urabona kure kure kazi. Najyaga numva kera. Aririmba ngo iki se? Najyaga numva kera ngo ni kwande harya, ni kwa Junior, ni kwande. Nawe ujyamo ariko. Ubu nabwo wabatamo duhemo ku mirongo, kandi ngo rwapfa ngo rumerere nabi, ariko ni kwa Yago hajya kwa Yago isoko kwa Yago. Bihari. Byo kuvuga ko ugiye kujya mu muziki ahubwo rap ugiye kuza gusura bano bana wamaze iminsi ngo badukurikira ngo by'ibiwanyu. Dutema akavayibu twumva ibyo ari byo. Dusuze ni dusuze niyoramu niyotamu oya ni mariko endakana mama mvandagaske. Umva ki? Kuki ukunda gushaka kuririmba nta nuzo? Umva ki? Kuki ukunda Umva, oya, kuririmba? Ako karongo ka nyuma ngo ni umva ngumva umva. Mvandagaske. Iyo ngiyo ariko ngo urayidutamo se? Endakana mama. Iyo ngiyo urayidutamo? Iyi ni wowe muzayumva, nayikoreye ingoma irakaze, nayikoreye ingoma ku buryo uzajya uvuga avuga uti iyi niyo subu. Ntabwo uzaba nka ba Joyeuse na ba Papa njya numva ngo baririmba bakina indirimbo hanze ngo ya ngo ntabyo bashoboye ngo na Oya. Ntabwo uzakora indirimbo nawe ntabwo wumva ufite ubwoba bwo impungenge z'abafana bazagutera amagambo ko atari ibintu Oya, ngewe burya bayanemba numva ari saha umwe umuntu aba yagiye hano imbere ya kamera kugira ngo bamuvuge, kuko batakuvuza se ubwo uri umusitari? Iyo ukoze Kukuvuga bari ikintu sawa. bakakuvugaho bari sawa. Bari bamaze iminsi ariko bari kwivugisha ngo umuhamva wa Papa yarazimye, ngo ntabwo agitwika nka mbere. Ibyo nabyumvise. Aba bantu nta makuru bafite, ahubwo bari kubeshya. Kandi Tumaze iminsi turi mu ngoma dukubita indirimbo na ba bajama bita ba Sadunda. Ubu si uziradebye mu minsi iri imbere n'ibiri. Byatanje tuguruka tuzitwike, nk'ubu tuzajya kwibaburira Kampala ejo bundi cyangwa ejo. Mbese tugaruke kuri ako kantu gato, abapfumu koko barakora mu abasitari, koko mukora n'abapfumu? Se bitwaye iki? No mu kibuga Nabwo basigaye batangiye bajyamo. kubyemera, koko mukora n'abapfumu koko bya nyabyo? Ahubwo wowe nudakorana nabo nta views uzabona. Nazo baraziraguriza se? Nazo baraziragurizanya, ntabwo wabonye ejo bundi APR Nanjye mu ntemo rero. yaragurije Rayon Sports ngo arayikubitira mu kibuga? Nanjye mu ntemo rero mu ndabura ahantu. Ngo arayikubitira mu kibuga imitutu ikiyasa. Hanyuma ko babatsinze? Arabatsinze nyine kuba babarushije umupfu. Buriya na APR yari yaraguje No none. mu kibuga abapfumu babari. Buriya na APR yari yaraguje. Byataye. Ubundi se wowe ufana iyihe hano mu makipe? Imbazi iyo mfana nzayikubwira. Ubundi ntabwo wayivuga. Fana social media kuko ariyo nyina. Ufana social media gusa? Kuko ariyo nyina. Amakipe ntabwo ujya ufana imipira? Nshaka gufana, ariko hari igihe nafanaga Arsenal, none nayo hambere yaratsinzwe nayo. None Ni wayivuye. Ibintu by'imipira reka mbivemo, nzajya nifanira abanyamakuru, nifanira abamvuga, ni biriya byihore byagutera umutwe ugahirima. Reka genda. Yego, mwaraje. Iby'imipira tubivuyeho gatoya se, uvuze ko wifanira social media n'abanyamakuru ni iki? None se ubundi amakuru amaze iminsi avuga kuri Sabe ngo umenye ngo arabangama, ngo akandamiza abantu mu itangazamakuru, ngo bamwishyura amaserivisi ngo ntayabakorere, ngo bakamwishyura ibiganiro ngo akabishyuza ngo ntabibahe, ibyo bimaze iminsi ubyumva. Sabesi Sabero wagusetse ko burya ntanamuzi. Ariya nanakigana mugirana. Hari igihe mba nazi n'amazina yabo, ntabwo abahemba se. Niwo ku Isimbi, ntabwo maze iminsi wumva ibyo bintu ngo Sabe ngo abantu benshi ngo ntabibahe, ngo n'abandi ngo ku maserivisi runaka ngo ntayabakorere, ibyo ntabwo maze iminsi. Ngo ni ikiryo nk'icyo mu mwenda, ni Ariko ikiryo wowe nk'icyo mu ntabwo urakorana na Sabe? Buriya rero ahubwo kankubwira, uwo mugabo niba ari uko ameze mwese ni ukwitonda. Kubera ko biri ku mbwa biri no ku mahigi. Kandi ari umwe mu bakomeye hano mu Rwanda Urumva? mu YouTube. Ibiri ku mbwa biri no ku muhigi. Ubwo rero niba ari uko bitangiye, n'abandi bizabafata. Ubundi se wowe wemera nde muri abo muri social media, muri iyi game ya social media? Wemera we mu YouTube nawe mu kigo cyakoze uyu nguyu bakoranye neza, anamo umufungo, ibintu bigenda neza cyane? Yo kubeshya amaniga, nta muntu nigeze nkora nawe ngo yo kutanyishyura. Si ubundi wareka kutanyishyura, mpamagara iki Ntabwo mwana? bakwishyura angana. Nahita ntagitana ka kamera kawe. Aho ngo na dore mbumva yigeze kwirukanka. Amafaranga yanyu. Bajya banga no kubishyura. Njyewe barabizi, ntabwo babitinya. Ntabwo byaba. Ntabwo wama make. Wayitwara nawe. Wama make. Wayitwara. Ataha. Nta kibazo. Ukumbwira ngo nzakubise ufashe veni ngo ntizayohereza. Ntabwo Wameze byaba. Kamera veni wayitwara. zitaha, bakamara ahita agapakiramo mwembi. Kabisa. Nkakubwira ni kanyuka. Wese Leta gukubita cyapfa akacyadana. mu miziki yo mu Rwanda ukora. Ko nubwo umuziki byose baririmbye ceza. Byose biba biri Mba gake. ndi guceza, ariko Nta n'uwo ufana. kufa ntabwo byabura. Ni nkawe wemera nkanjye. Fana Mirosi, ngo ni Mirosi Melody. Muri nde? Mirosi Melody. Muri Mirosi Melody. Mirosi Melody. Mirosi Melody. Mirosi Melody. Hamwe nanjye. Na Yago. Yago ni G yanjye buriya. Rero abantu benshi ngo Bruce Melody ngo mwemerera ngo kuko asigaye ari umukire, niyo mpamvu ufite amafaranga mu Rwanda. Ya buriya uretse no kumva amagambo afite, sindanamubona ku maso. Ngaho nawe murahura se? Urumva twenda Yago twarahuye, twaranakoranye, ampa n'impano. Urumva ako kantu kaba karimo. Ni ukuvuga yagari mu bantu bagutayemo ibintu bigenda kure. Byatanje. Noneho rero hari amakuru nanone andi. Uriya mukobwa Knowless nawe buriya nta kintu twaba. Umuba wa pampe ngo umuntu ungana kuriya, ngo muri uvuga nabi muri social media, ngana anatukana n'iki, kubera ngo byatumye ngata umuco. Ibyo bintu byumva? Se n'umuco hariho niganye nabo, bajye bayigisha abana babo. Bafite ishuri ryanjye nize, nabo bafite iryo bize, ahubwo babwira uti arabiyamye. Ariko bagatanze urugero ku bantu ku bana batoya, umuntu nkawe ngo uba wize Batoya bahise. Batoya kuri Erega wowe. ndiyo ndiniga. Ukaba Njyewe urugero rwiza. ndiniga gusa, ndi Ese ubundi n'umupampe. mama wa pampe ryavuye? Ryavuye ku bapampe. Izina mama wa pampe ryavuye? Rirakase. Nimba ubyibuka neza, ni he ryaturutse? Mbyiruka ikintu ntibatirwa. Tugasakuza. Ajya no mu Rwanda ngo nagiye gusanga nsanga ariko yitwa ngo simbizi. Ngo nisanze nitwa gutya. Nsanze ngo ntuba ari uko bimeze. Mama wa pampe ryavuye? Iyo usanze witwa gutyo, kereka nk'ubu babyara, iyo ubyaye kwa muganga nibwo bita agahinja, ugakora wumva ngo witwa Karisita cyangwa Beatrice. Ariko ariya mazina ari muri iki gihe, ari dore imbogo, ari mama w'abapape, ntabwo twayasanze gutya. Twumvishe baduhamagara ahubwo kubera ibikorwa byacu byivugira. Wowe warakoze abantu muri mama wa pampe. Kubera igikorwa ibyo wakoze birivugira. Bikunda se barariguha bihita unabikunda? Ego mara. Nawe uri mama wa pampe, urabikunda Byadanje. kuri mama wa pampe. Umva, kuva hasi kugera ku bushyuhe mfite hose. Ariko ngo nyine ngo uvuga ngo nibwo ngo za kirara ngo zigumura abantu. Zihe? Ngo za kirara ngo ugenda ngo ufasha abangabo ngo urubyiruko kwica ikinyarwanda, ngo za yogi ngo Si kuyoka. Ikinyarwanda. Ibyo bintu ngo bimeze bite? Ikinyarwanda, hari Igifaransa bumva mvuga ko nigeze niga, mvuga Ikinyarwanda. Iyo ugeze muri abo bapampe bawe, story mutera mu bapampe bawe ziba ari Ngo uhita umwacesi gusa, niba ushatse bavuga uti uri umuswera, uri n'inyatura, uti uhita uvuga uti kanya kudutera hano. Kandi ngo nta mutima mubi uba ubirimo tu. Ku mutima Story zo mubi, nta mwigara. mutima mubi njyangira, n'amaniga yose arabizi. Chance iki n'iki. Hari umuntu twahuye arambwira ati cyagiye kumpamagaza tuzanye, ati ndacuruza nta n'umuntu unkoraho, ati kubera ko Kubera bazi ko wabanye n'abapape neza. Kabisa abapampe ewa Izina na ngo nibo bantu bawe. Ni abantu. Barimo nyine tuganira ku magambo amwe n'amwe, tuvugana n'abapampe bawe iyo wagezemo kwigana. Papa banjye baba ni amacesi gusa. Ni amacesi. Ni za zindi zakurya zose ziba zaza. Zose ziba ziri. Bavuga ati uriya ni umukope wacu. Cyakoze. Byatanje mwana. Ariko bari bamaze iminsi batakubona urimo kwitsinda. Oya, nari ndi gukora indirimbo. Kandi ufite abafana benshi. Esha abafana bafite. Ufite abafana benshi Ndanabakunda ahubwo. cyane. Wowe niba ufite n'umupfumu wawe ubanza anagukorera. Uyu mupfumu wanjye reba nk'ubu. Ntabwo yabona. Ese agukubita ihembe urampamagara? Uzi ko bya bintu baza ariko Ahise akaraga umuti. Ati mama wa pampe niwe kabisa. Oya, ahise akaraga umuti uhita umpamagara. Cyakoze. Buriya Saro ngo yaba yarankubise hasi kuriya nkaba Ariko wa mugani buriya we Nkayoberana buriya kwa Saro ngo nta n'abapfumu. kintu wakuyeyo. Nta kibazo. Ntabwo cyawe. Ntabwo ubwo bwenge. Banza nagutayemo ntabwo cyawe. Ntabwo ubwenge wagira. Ubwo ngubwo ngiye Hano. Kandi nawe nzajya abikora. Kibisange. Oya, hari n'undi twahuye nawe utanga ubutunzi. Nawe ndumva warabonye Yagutayemo umufungo. w'Urubavu. Yagutayemo umufungo. Urabona ntakeye. Cyangwa usa nawe, ubona abakecuru basa nawe ngo ni bakeya. Maze uyu munsi nari nzi ko Urabona ntakeye. Basa nawe ngo ni bakeya. nkagenda nkakumva wenda nkamera neza. Ubwo tw'abakecuru Ariko hari Bamenya n'abavuga ngo ibyabo. ushobora kuba wisiga ngo ya mavuta agatuma ngo gashaje, amavuta ngo yateye ngo Kanywemo rinete ngo nibabona afite n'amabuno manini bazabona nambaye bya bikariso. Nabo nanjye bampahera. Ubwo yakubisamo yakabutura ngo umuntu ajya kugira ngo yakuramo umugeni bamujyanye babona afite ibibuno binini by'iriya kariso. Yagera mu rugo Amaze gukuramo, se uyu ni we cyangwa se we? Asanga ameze nk'umushoferi, asanga agatayi aravuga ati: "Umukobwa ndabona asigaranye ko kujyana kuri wese nasubira iwabo." Ibibazo bikeya, bike cyane bishoboka cya cy'uyu munsi uba wapampe wakunda kurya iki? Yewe se, cyangwa kurya ibiryo bisanzwe. Ubwoko bw'ibiryo bwa byinshi. Ibishyimbo, ibijumba, imboga, urumva, n'ibihaza. Ibyo mbese Kagiye bisanzwe. gushaka ahantu twikoresha nyine byagirira bitanu. By'abanyembaraga nkawe, niyo mpamvu zisaza. Mbese urabona narya ifiriti koko? Pampe Ntayibasha. akunda kugenda n'ikihe kinyabiziga mu muhanda iyo agiye nko kujya nk'aho? Iyo ngiye kujya hanze, burya n'imodoka nyiboye nayigendamo, ariko kenshi nkunda kugenda n'abamotari ko aribo baciriritse nkanjye. Burya abaye n'imodoka nayinagamo wakintu. Ntacyo ibyo bitwara. Ni ukuyicamo nkajya nyikubita. Kandi abenshi ngo batazishobora. Imodoka nayo baba babonye wakintu. Ubu papa ni ikipe hano mu Rwanda hagati ya pe na Real. Winyange n'abahanzi nzafana yatsinze. Uzafana yatsinze. Aho kugira ngo nzarware umutima kubera bariya basuperi batsindwa ndyama nsinsinzire, reka nzabe fani yatsinze. Naho hanze y'u Rwanda ho? Hanze y'u Rwanda sinabwiye ko fana Arsenal. Arsenal niyo yawe. Ari The Ben na Melody, ufana nde? Fana Melody. Ufana Melody. Okay. Oh, Papa rero, wakoze cyane kwitabira ubutumire bwacu uyu munsi, ariko gira ikintu ubwira abakunzi bawe bakurikira kuri Destination TV na kuri Big Shot TV Rwanda. Gira ikintu ubabwira udusezera. Ikintu ndi kubabwira, nubwo nagiye mvuga ibyo nkunda bike bike n'ibindi ndabikunda, ariko hari ibyo umuntu aba akunda birenze, kuko uhita abakobwa baba benshi ugahitamo umubana mu nzu, cyangwa abagabo baba benshi ugahitamo wambara Amahirwe abaye menshi uhitamo. wambara ipantaro ifite umukandara. Ubwo rero amahirwe yaje bose ndabemera kandi bashimira cyane kuba batuganirije. Naba nabwiye ko nabakunda cyane, nagaciyemo utazabibabwira. Urababishyuye ni agapfundikiye. Ni agapfundikiye. Ni agapfundikiye katari amatsiko. Abazagapfundurira bazishima, ni ukuri ndabashimiye cyane, mwakoze shimira namwe mwadutumire. Bakomeze badukurikire bishime barambure amaso. Babwire banakandi subscribe ariko. Bakandire ngo ni supurasayi. Bakurikiye Big Shot TV Rwanda, babwire ngo ibihe byiza cyane. Ikiganiro cyacu uyu munsi nangaha kigarukiye. Nkomeza kubwira ko utarakanda subscribe icyo gihe nawe akanya ngo ubikore, ubundi ibintu birashira neza cyane mu nzu zigiye zitandukanye. Ushaka twamara ibikorwa bye bikagera kuri reba description nimero yacu, duhamagare twamaze ibikorwa bye bigere kure cyane. Mama wa papa. Alo. Wakoze kuza. Shana ukuri ndabashimiye Nuko cyane. kandi turagisoje. Yego sha, byashaje mwana. Bye. Ndabashimiye mwana.